Shuti bakunze bikinamico namwe mwese muteze amatwi Radio Rwanda mwiriweho. Murasuzwa na Mukeshimana Jeannette. Uyu mugoroba itorero Ndamutsa ryabateguriye umukino witwa Ifaranga si byose, wanditswe n'umubyeyi Sylvia. Abenshi bakeka ko ifite ifaranga uba ufite byose, yewe ko nta na kimwe utageraho. None se ifaranga ryagura umunezero, urukundo se? Ngaho namwe ntabicishije amatsiko nimukurikira umukino. Ututorori twiza se wazanye hano tw'ikikedenti. Hari abandi bantu watumiye? Oya, ndi kumwe nawe nyine sheri. Ejo niwe nanjye gusa. Ariko nawe ubwo ari wowe mfitiye surprise ndakuzi. Ko wanyishe umutima se. Aha, uhorana ibitekerezo nk'iby'abasore bakiri bato bateretse inkumi. Ubundi sinshaje ariko cyane. Naka nawe nkabiriza. Imyaka 36 ufite ni myinshi. Ninganiriraga da. Ubwo se kutanandusha myinshi. Cyo nkuberega maze kugira 30. Ndabizi. Ati kibindi kumwe nawe no mafite ibineza neza. Naga ntacyo ntago sheri. Imyaka yose itanishize dukundana. Urabizi ndushaho kugenda ngukunda. Ariko Kennedy. Ega nawe urushaho kuba mwiza. Ariko rwose ngo wagiye urekeraho ngo kugumya kunyicisha iyo mitoma yawe no kundya. Ntabwo ari imitoma. Kubera iki? Ko nkurya umutima. Akubwo ni gute wavuga utyo koko? Imyaka yose tumaze dukundana. Ntiganiriraga da. Ubuse koko imyaka 5 tumaze dukundana nawe koko nturamenya koko Kennedy. Amenya yaravuye kwigiye Burayi uvanye ibikise kandi sheri. Tinavanye yo dogitora mu by'ubukungu na diplome yanjye mwarayitashye. Ibindi rero rwose sinzi aho urimo kubikura. Sire kutirakaje ariko. Reka nanjye niganiriraga. Najyanda kuje kirimunda. Ndabona umuseriveri aje atuzaniye komande namuhaye. Komande wamuhaye? Kennedy. Kose nahaze singishaka gukomeza kunywa ntabahanga hansinda nkagwa n'urukweto wanguriye. Besha humura n'urusinda. Kandi niyo wasinda nagenda nguteruye. Nawe. Fungure champagne sha. Champagne? Kennedy. Habaye iki? Ndakikubwira mu kanya gutunguye se. Reka banze baduserivere. Tegura ahubwo turigiye guturika. Wege. Kwana yanjye. Dore ukuntu abandi bakiriya batureba. Akazi kawe. Ntabwo twabamenye. Shawe wasutse umunyera rwose ricyaho ngaho merci. Sheri ku buzima bwacu no ku rukundo rwacu. Sheri rwose turyoherwa twese. Sheri iyi champagne iraryoshye ta. Naherukaga rwose champagne nkiri mu Burayi aho zigura amafaranga 2. Ivyo byo karafutse da. Kameze neza rwose. Ngaho rerekeraho ngo kunyicisha amatsiko Kennedy ahubwo mbwira impamvu yi champagne. Nibyo kibere. Impamvu no kuzanya hanga tumiza ni champagne. Nuko nashaka kukubwira ijambo rikomeye. Ijambo rikomeye? Shawa mbwiye ukareka kunyicisha amatsiko rwose. Sheri. Ikiganza cyawe cy'ibumoso. Ikiganza cyanjye. Ikiganza cyanjye cy'ibumoso? Akira. Uragira ute Kennedy? Ngase kuki ushaka kunyambika impeta? Mvane. Uzi imyaka yose tumaze dukundana. Nzi neza kudashidikanya ku rukundo rwanjye. Nagukunze ujya kwiga ndagutegereza. Ngase ushaka kuvuga iki Kennedy? Ndashaka kukubwira ko nifuza ko wambera umugore. Umuki? Nubwo kuva kera kose wari ubizi. Ariko nifuje ko uyu munsi bisabukuru y'imyaka 5 tumaze dukundana. Ariko ntabigusaba by'umwihariko. No Kennedy. Sheri. Subira ni impeta rwose please. Kucyivanyemo. Kiberi. Iyo mpeta ni yawe. Nushaka nzaguha n'indi mu gihe cyo gusaba no gukwa. Ariko rero uzi ikibazo mfite Kennedy. Kose njyewe ikibazo mfite nuko ibyo uvuga ntabwo bishoboka kuri jyewe. Rwose ukabyara. Kitashoboka ni ikizugu. Hari undi ukunda? Ure nawe. Ariko kandi rwose nawe urabizi. Usange nta gahunda afite yo gushaka nayo. Ikabye nawe kibiri. Ije imyaka yose no gutegereje ugiye kongeraho undi koko. Nanjye byo sinayibasha. Kennedy.
Kennedy ndakumva dushobora kuba kuva mu ntangiriro z'urukundo rwacu ubwo njyewe numva tutarigeze tuganira ku bucuti bwacu twarakundanye nibyo ariko rwose ntabwo twigeze tuvugana ko tuzabana ese wabonaga ko amaherezo y'urukundo rwacu ari ay'ikibere gukundana gutyo gusa twari twimereye neza dukundana twumvikana dushyira hamwe utari wazanemo ibyo bintu bya mariage none dore ndebe uko kuragira ngo twangane sheri uvuga simbyumva na gato giyewe ubu urashaka ko nongera gutegereza imyaka ingahe kuko si ngombwa Kennedy kuki nta n'umwe ndetse nta n'itanu yewe nta n'icumi kuko rwose njyewe nahisemo kuzagumya nka abaseribateri sinshake kuki niba rero wabyemera ibyo utangiye kumurera ngo numva tugakomeza tugakundana muri ubwo buryo ese niwe Gloria sinari nanabonye ko n'isaha yageze gira witegure rero uyisiga agapudire na ka rouge à lèvres uze dusohokana ahantu tugiye gufata ka African tea gufite inkuru ishyushye Gloria rwose wambariye ko numva ntameze neza ubara rwose iyo nkuru wishakira ikindi gihe kuko rwose nta mutima mfite wo kuyumva oya ntunzaneho rwose iyo minaniro n'umutwe umaze iminsi utaka kiberi hato utavaho rwose unyicira morali kandi ubugeni mu birere ndaguruka mu birere ahubwo ndabona utakirwambaye Gloria niyo mpamvu nashaka rwose no kujya kukwicira umugoroba kuko nkubwije ukuri pe ndashaka kujya kwiryamira nk'iyo have se ntakweretse fiancé wanjye ntago nabyemera ngo nde fiancé wa mutipe nakubwiraga tumaze hafi umwaka dusohokana shakiberi ubu twapanze kwimariye kandi namubwiye ko mfite inshuti magara ariyo wowe nifuza kumupresentira ijoro rero ariko ubwo rero kurongorwa nibyo byagushyize mu birere utyo hacitse ururondogoro ntukirwambaye wagira ngo ugiye muri paradiso umva nawe ra none se paradiso yindi yo ku isi ni iyihe uretse kubana n'ukunda abatata we njyewe uzi neza ko ibyo rwose bitajya bimfataho cyane reka da njye umunezero wanjye sinkubonera mu kubaka urugo kujya kurahira imbere ya executive n'umuryango rero ngo urasinya oya rwose njyewe ibyo ngibyo shwe have sha umenya uko watwawe n'amasomo ugashyira imbere inyungu kurusha ibindi byose ukagira imana maze ukagira na Kennedy wihangana akagutegereza naho ubundi nayo wivugisha ndakubwira ibyo nzi Gloria njye rwose ibyo gushaka ntibirimo koko ntabwo bindimwe pe sinzanabikora kandi icyo akora nishimiye rwose ubukwe bwawe nk'inshuti yawe kandi nishimiye ko ukunda nzakuba hafi pe kiberi ibyo uvuga ni ibiki ngo ntuzashaka genda waka Gloria Imana izaguha urugo ruhire kuko rwose ubishoboye njye ntabyo nshoboye rero ndashaka kwibera mu mutuzo muri liberite yanjye ntawe unyotse igitutu ntawe urara mbyiga ntawe urara ncunga ntawe nakuruhushya urumva neza nta n'uwo tujya impaka ku byo gukora kwirangira igihe mu nzu cyangwa se ku ntebe zo mu nzu rero genda ndashaka amahoro kiberi none koko wumva kuri wowe ubwo buzima n'umutwaro wumva ari ukubura ubwigenge kuba mbere yo gufata icyemezo hari uwo mubasha kucyumvikanaho koko urumva ari ibiki ubwo nibwo buzima sinshaka kuntegeka kugira uwo mujya inama reka nkubwire burya umutwe umwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza njye numva ko urukundo n'umunezero rero abantu bashobora kubibamo kandi bataranasezeranye si ngombwa ko musinyana ngo mujye inama ego mana ukabana n'umugabo mudasezeranye none se wabuze iki tubana ahubwo se kubera iki mfite iwanjye nawe afite iwe ubu se ko Kennedy tumaze imyaka 5 tutabana ntidukundana igihe mukenereye ndamubona naho igihe nkenereye akambona none se reka nkubaze kiberi muri iyo myaka 5 mwageze kuki twageze kuki wese ibyo yifuza yabigezeho ku ruhande rwe ariko njye mba numva nibyo binahagije kiberi ndakurahiye urukundo nk'urwo ntirushobora kuramba kandi na Kennedy sinzi ko azabyemera reka no gukabya menya rero ko washize iminsi asabye ko tubana rwose yazanye n'impeta ya fiançaye naze impeta mutsembera ndamukatira ku mugaragara ndanayimusubiza ahubwo rwose mubwira ko niba ashaka ko tuguma gukundana ibyo kubana rwose agomba kubyibagirwa ayowe kiberi ibyo bintu Kennedy yarabyemeye koko yego kumubwira niba
gute? ese kwajya gumpamagara mu izina unyita Kennedy byo kunyita directeur bije bite Mumbabarire. Nuko maze iminsi mbona mutishimye rega mudashaka no kwitaba telefone ya Kibera inka kandi ari inshuti yanjye. Ari nawe wandangiye aka kazaha. Numva rero nanjye. Rekera ibyo ushaka kuvuga byose nabyumvise si. Icyo nshaka kukubwira nuko ntavanga akazi n'ibibazo byanjye. Uretse kubura inshuti ya Kibera inka. Umaze imyaka igera kuri 2 unkorera. Kandi neza. Kandi kubera Kibera inka rwose sinatinya kubyongeraho. Namenyanye n'umuryango wawe. Nabyumvise. Mumbabarire rwose. Hari icyo mwashaka kumbwira se direct nako Kennedy? Nashaka kukubwira ngo amarandevu yose mfite mu cyumweru gitaho yimuriro mu cyumweru gikurikiraho. Kuko ndashaka gufata konje ngaruka. Ni byiza direct kuko muri iyi minsi rwose ntimwari mumeze neza. Nkeka ko munaniwe cyane. Singiye mu biro hagira nderanje. Ahubwo nzanire cafe kandi na telefone zose uzifate. Nibyo reka nyitegure. Hari ikindi kibazo? Na Kibera inka se naba telefone simubahe direct? Kuko burya mwasohotse yahamagaye nka kabiri. Ambwira ko mutarimo gufata mobile. Nawe mubwire ko ntaboneka. Ubu umuntu nakwitaba wenyine. Ni mama mbyara cyangwa data kandi ntibakiriho. Kennedy, yeguri directeur ariko wabaye n'inshuti y'umuryango. Noneho rero ndi n'inshuti ya Kibera inka. Urumva ko mpangayitse rwose. Kuba mbona mutameze neza ndetse mudashaka no kumuvugisha. Hari ikibazo mufitanye na Kibera inka direct? Ikibazo kirahari si kandi gikomeye cyane. Hati yanjye na Kibera inka byarangiye. Yambenze. Ngo? Urabyumva? Hejuru y'imyaka yose dukundana mutegereje Kibera inka yambenze. Hangije amani impamvu tudafite umutwe n'ikibuno. Ye baba we. Kennedy by'abakobwa. Ntibishoboka. Kibera inka aragukunda. Ntabwo yabikora baba Nyagasani we ntabwo bibaho. Niba hari ibyo yakubwiye ntubyemere n'ukuri. Yari yataye umutwe. Kibera inka ngo ntashaka ko tubana. Kibera inka yanteye agahine ntazibagirwa umutima wanjye. Yahanaguye urukundo rwose. Sinzongera gukunda cyangwa kugira umukobwa nizera. Abakobwa narabonye. Ntabwo numva ukuntu Kibera inka yakora ibintu nk'ibyo. Oya rwose. Nawe ni nk'abandi. Turabarira nzi kumushaka tuvugane. Uvugana nawe mu Mbabarira wemere wakire telefone yariko. Kuko wenda ashaka kugusaba imbabazi reka. Umva nkubwire. Nzanira ikabana gusabye ngiye mu biro. Naho Kibera inka cyashakira ndakizi. Nuko mu igisubizo ku byo we yifuza. Ko tukomye dukundana ariko tutitwa umugabo n'umugore. Icyo se bivuze iki? Ntibishoboka. Kuki? Ibyo ni ibisazi. Ko niko wabyumva. Ni gute se yatekereza atyo? Ahubwo nzanira ikawe. Kandi ndakwibutsa ko nta muntu nshaka kuvugisha. Niyo yaba Kibera inka kuko ibyanjye nawe byarangiye. Mana Nyagasani. Birabivya niba amaraso. Ukuntu bakundanye. Mana rwose ntibatandukane. Nyagasani nyiri bambi. Reka mutegurire kafa ariko wendira mufasha cururuke da. Kuko n'ubwa mbere mbonye Kennedy yarakaye kuriye. Naho Kibera inka ngomba kumushaka. Ntibishoboka. Ugiye kurongorwa Ruriyo? Cyane rwose. Ari neza nuko. None sinagira ngo ndakina jewe. Aha. Yewe. Ndabona ubivuga udaseka umenya ukomeje da. Ntaseka. Ahubwo morali zaranyishe nirwa nshinyitse. Ariko ni byiza Ruriyo. Nanjye ndishima. Sinarinzi kurya mutipe mwasohokanaga yarakomeje. Gukomeza gusa. Ahubwo akire invitation. Aya. Ahubwo ndabona ntayitoroshye mpereza ture. Akira. Ya mwateruranye mwagize. Ntako tutagize rwose dukora invitation keza mu butobuzi bwacu. Ya ahubwo siroroshye. Ntago yoroshye. Aya nibyo rwose. Nanjye burya sinyashyigikira abantu baya bagiye kurongora kuko mbona baba batangiye nayo basenya urwo kandi ari mu gihe cyo kurwubaka. Simbikunda nanjye. Nibyo rucyaha. Umusigaye nyine ntekereza urugo rwanjye gusa. Areshye. Akantu kose nyuzeho cyangwa iyo nkuzi ikintu. Nibaza ni wanjye mu rugo rwanjye rushya rwose ako kantu ntazagakemura. Waje kubitinyuka ko kurongorwa. Ariko
Imana ishimwe kandi izaba yo guhirwa no gutunganirwa yewe muzagira urugo ruhire pe ndikoze bukiri kare none se kubivuze kare oya ni oya haracyari amezi abiri yose oya ntacyo nabwo nzongera mbikubwire Glorio kandi rwose turi kumwe nzagushyigikira uko nshoboye kuko ndishimye ni inkuru nziza unzani mu nkuru nziza mbonye muri iyi minsi yewe iyi ni iya mbere nanjye narishimye cyane numva ubuzima bwanjye rwose bufashe indi ntera nibyere ngiye kubana n'uwo nkunda uw'Imana yaduhuje mu bintu ntateganyaga yawe cyangwa se ibitangaza iyo ntekereje ko umwaka ushize ntari muzi Rucyaha tekereza ko niyo ngiyo avuka mu karere nta muntu mpazi nari nanahakandagira rwose mbere yuko njyana kunyereka ababyeyi nari nanahakandagira oya erega burya nicyo cyiza kandi nibyo bitangaza by'urukundo Imana ya burya yabikoze ibizi ikora ku buryo ruzahuza abantu maze bakabumwe ukibona mu mugabo wawe nawe akakwibonamo maze mugashyira hamwe mukubaka urugo mukabyara mukarera abana mugatera imbere ewe imigisha gusa nibyo rwose je rero nibyo ntumvikanaho nyine na Kiberinka kuri yo uvuze Kiberinka ahubwo nyibukije ko nahoze nshaka kukubaza ahubwo madana gutelefoni habuze gato washakaga kumbaza iki se Rucyaha niko Glorio Kennedy na Kiberinka ngo ntibakiri kumwe yewe ntabwo bakiri kumwe Rucyaha urabiye ariko kugeza aho bavuga ngo ubukwe bwapfuye wumva atari byo kuko ntibigeze bapanga ubukwe se burya njye nahoraga nibaza impamvu batatwereka ibirori kandi urabizi ko bamaze igihe bakundana njye biriya bintu byaranyoberaga naho burya nta gahunda none se yobewe ko Kiberinka yigaga mu mahanga Rucyaha aya yego ariko sibyo byabuze ubukwe gutaha Kiberinka yagiye aza mu biruhuko kenshi none ngo ntibigeze banapanga ubukwe wasanga bataranakundanaga cyane bihagije ku buryo barushinga simbizi rwose ntumbaze byinshi ku byabo sinareba mu mitima yabo kabisa gusa nk'uko ubivuga bahisemo guhagarika ibyabo nyine Glorio ariko bizi ko kuva kera nkunda Kiberinka reka cyane rwose kuva yashwanye na Kennedy amaye urubuga ngiye gutangira mpinge ndebe ko Kiberinka yazankunda niba nta wundi musore witambitse urabureba mana we mana we kuko Rucyaha zakugirene uzibabaza ubuzima bwawe bwose kubera Kiberinka gute se ureba igihe cyose wamukundaga akundana na Kennedy hari cyose n'ubu nturamwibagirwa koko Glorio nkubwije ukuri sindamwibagirwa reka Kiberinka burya ni umukobwa mwiza ngiye kumwihata wenda wasanga ari njye buri Imana yamubikiye Rucyaha ndakumva uzi kuri inshuti yanjye twabyirukanye rwose ngufata nk'umuvandimwe wanjye nyemerera nkugire inama ako shaka Glorio uribuka kera ukuntu wasimbuka mu rukiramende none ukabukira abana none sha ngaho mbwira inzira nacamo kugira ngo nzabyitwaremo maze Kiberinka nkunde nk'uko mukunda nzabyitwaremo neza rwose Rucyaha ndakumva njye naringiye kukugira inama yo kudata igihe cyawe kuri Kiberinka umva se kandi mukabyaha kuko rwose nzi neza ko ntaho bizagera rwose Glorio nuko nguko urimo kumbwira nawe niyo nama Rucyaha reka nkubwire rwose Ted aragukunda kuki rwose utamwitaho ko nawe mwakundana kandi mukazumvikana aho guta igihe kuri Kiberinka utakwitaye ariko Glorio kuki unca intege koko uzi neza ko nkunda Kiberinka buri munengaho iki ntacyo munengaho rwose wakabimenye nta nicyo mugaya pe gusa mbere yo kumutaha igihe wari ukwiye kubanza gutekereza ku gihe Kennedy yamutayeho n'imyaka yose yamaze amutegereje ariko umbwije ukuri ko Glorio buriya habaye iki Rucyaha oya mbwiza ukuri rwose witigiye kuri Kiberinka kuko akunda Kennedy pe ariko ngo ntiyaremewe kubaka urugo no kuba umugore ngo yahisemo kuba wenyine ebyo ni ibigambo shaka nibyo we na Kennedy barimo kubeshya sinzi imikino barimo kandi hashobora kuba hari ikibazo cyabateranije nzibariza da anyange ariko nibarije nta mugabo wo gutinya ntabwo napfa gutinyira iyo ngiyo reka uteke dawe uteke ngo ni Kiberinka waje atwaye imodoka reka urabeshya ndabeshya sindabeshyira iki dore nanjye njumvanye abantu ipfungo ku gasantere ngo hari abantu bari bavuye mu isoko mu mujyi bose yabahaye umunyora
nibyo koko kiberi murimo kunsetsa mama tumara amatsiko rwose mwana wa ibyo nyokorome Dawidi avuga nibyo waje utwaye imodoka koko gusa wayishobora mbari ifaniye rwose nawe urumwemera gato none se Dawidi ndabeshya abagore bo mu mugize nibatwara amamodoka muri iki gihe urabizi numva koko yegora mama ndakumva mwana wanjye onkere warabizi rwose ntabwo yibeshya ibyo nyine njye waje nyitwaye da rwose nzigiye nzi kuyitwara maze no mu Burayi aho nigaga naritwaraga mbasi gusa nuko nageze inahanga sinahita mbona amafaranga ahagije yo kuyigura niko se mwana wa tubwire ubwo rero ukuvuga ko ufite na permis yo gutwara imodoka ikabana amasaza n'ivatiri urayitwara mwana wa ubwo se n'ikimodoka kinini yagishobora ubwo se uretse mu kanya ahubwo nitumanuka ndaguha umunyenguro w'ukuntu nzi gutwara imodoka neza nuko mwana wa nibyo rwose ahubwo nuko yitaha urayimenaho amazi rwose amazi ahubwo naje nyitwaje hariya hari ibyeri mu modoka nuko ntabonye umwana uza kuntwaza rufurusha nuko mwana wanjye mama ndakumva wowe urihangana kuko nta kintu nakuzaniye cyo kunywa ntacyo mwana wanjye none se ntiwibuka ko muganga yakubujije kunywa inzoga kubera ikibazo cya diyabete nta nizo nshaka mwana wanjye kibera inkuzi ubwenge rwose nkunda kuba watekereje kuri byose rwose maze karufuru nka mimini uretse gatoya nzi ariko se mama mbona usa nkaho utari kumwe natwe rwose nta mahoro kubera ko utarwaye se nyine pifani wagira ngo ntiwishimye rwose ikibazo ufite ni iki pifani ntabwo wishimiye ko umukobwa wawe yaguze imodoka ubu numiwe bishwa n'iki kuko sinumva ukuntu kibera inka witegura kurushinga aho yatangiye kwitegura ubukwe yiguriye imodoka ubu koko urumva ari uwuhe musore wakwemera umaze kugira imodoka mwana urumva ari uwuki ariko nyine urumva atari ikibazo mama rwose ngo se koko urumva icyo ari cyo kibazo ufite urumva se ko atari ikibazo nta kibazo ibyo rero ukazaba ubigora wageze iwawe koko mba rero pifani rwose ntugahangayikishwe n'ubusa uko se kibera inka ni umukobwa ukuze nyine azi ubwenge azi ikigomba gukorwa ahubwo ubwo amaze kutugezaho n'imodoka ntatubwire n'iyo gahunda yindi y'ubukwe erega mwana wanjye amaso yaheze mu kirere ndakeka ko rwose n'ubundi atava atatubwiye dore ko n'abaturanyi bamereye nabi birirwa bambaza igihe iyo tariki y'ubukwe izabera ariko ye urabyuka ariko ye impamo rwose ariko rwose njyewe mbabazwa n'abantu barushywa n'imitwaro batikoreye abo baturanyi se ubundi barinda bababaza ngo muzanshingira ryari hari uwo ndimo umwenda urumva ko atari ngombwa mbese mbaye ukibera wenda abaturanyi ntaho barimo ariko rero twibwirire nk'ababyeyi bawe gahunda zawe ni wa musore wa muhungu rwose mwiza ko twamushimye gahunda yanyu mwayishyize ryari ko mumaze kurambirana ndamundeke yewe sinshaka no kumva mukomeza kuvuga ibyo kuko si ibyo ngibyo byanzanye ariko nabyo wabitubwira nta kibazo naje kubasura no kureba uko mama ameze ibyo ntacyo ibyo rwose n'ibindi muzanye ntabwo biri muri gahunda zanjye nta n'igisubizo mfite kuko rwose ntabwo njyewe nteganya gushaka vuba utike mwana nzaguma gutya ngo ntuzashaka nkuko bimeze ariko wa mwana we kuriya rero mba nkubwira epifaniya wihangayika kibera inka ariganiriye cyakora mbese se yamwise kibera inka aseka nuko yari amwizeye n'ubundi hasi ko azatuzanira abakwaha mu rugo hagataha ibirori akaduha abuzukuru murekera aho ngaho erega burya ababyeyi n'abahanga rwose papa ahubwo nuko atakiriho rwose ntanamusobanurira akabyumva umusobanurira iki mwana we sobanurira nyine ibyo byose ese ubwo ko nta n'isano ufite urakomeje bikize ariko noneho ni igitangaza rwose uyu mukobwa ibyo uvuga ni ibiki mama ubundi ubu ngubu koko urabona nyina njye nahisemo kwibera njyenyine mu mutekano wanjye sinshaka umugabo wo kuntesha umutwe icyo ni icya mbere kumbuza amahoro akambuza n'uburenganzira bwanjye ntawe nshaka ntashaka ntibishoboka kibera mwana ntiwanyima ibirori ndabizi ntiwanyima n'umwuzukuru ntabwo yabikora rwose ahubwo gira vuba nkiri diyabete itarampitana ntiwumva ko izo ngizo ari impamvu zawe se sinari nzi ko wikunda mama wowe urashaka ibirori ngo abaturanyi babone ko ahangaha hatashye ubukwe
ariko yewe mana we ngo ko washyingije umukobwa wawe sibyo ariko rwose abantu muransetsa oya Kibere wibwira nyoko cyo rwose wibuke ko nabyo bikwiye ko umukobwa weretse waba ibirori ni ishema ry'umuryango uranyumva shaka ko abantu baba ikindi wakwitura nyoko ni iki pivaniya cyo kumwereka ko yareze neza ni iki rwose uretse kumwereka ibirori sibyo se dawe ndifuza ko rwose umwana wanjye atakomeza kuba wenyine dore ntabwo zamporana ubuziraherezo urabizi ndifuza ko ugira umuryango ukagira umugabo wo kukurengera no kukurinda Tiffany ibyo uvuga ni mpamvu wumva mwana wa ndifuza ko Imana izaguha ikakunezeza ikaguha n'abana igihe nzaba ntakiriho ukaba utari wenyine urabyumva mama arabyumviriga Tiffany mama ntuzambabaze mwana wanjye uziko wifuza ibyiza byose kuri njye rwose ariko humura njyewe sinkeneye umugabo ngo mbashe kugira umutekano ndetse n'umunezero ahubwo aje niwe wawumbuza ntabwo yawukubuza mwana wawe reka nta nubwo nkeneye umugabo we ngo mbashe kugera ku munezero kuko ndanawufite ubu ngubu ndananezerewe rwose sinzi nahubwo nibyo mukomeza kumbwira rwose n'umuntu ukagira Imana utikitedi uvuze iki wanyumvishe se Rucyaha dutahe ndumva naniwe ariko se Tedi ubu aka kanya turajya he koko kubona umunsi mukuru utangiye gushyuha kubona inshuti zanjye zose zikiri aha ubu ngubu turihutishwa n'iki ndambiwe ko ugumya guhanga amaso Kibere no kumukurikiza amaso aho agiye iri fuhe ryawe ibyo ni agasuzuguro rwose ko ari njye fiyanse wawe ubwo koko urumva nakomeza kubyihanganira Rucyaha ariko Tedi ubu urabona utibeshya koko ntabwo mpanga amaso Kibere inka nabibonye oya ni wowe umufiteho ikibazo ahubwo urazi wa mugani wanzu unaniwe dutahe dore tugize amahirwe dore Kibere inka aje dusanga reka dusezere Rucyaha mwakoze rwose kuza kwifatanya nanjye kwirukana imbeba muri iyi nzu aya nawe wakoze Tedi urafata se kandi ka wayini oya urakoze Kibere ahubwo usanzwe twari dutashye twari tugiye kuza kugusezera aya twari dutashye rwose use koko rwose ko mutashye ariko umunsi mukuru wari utangiye oya rwose byo biragaragara ariko turatashye reka nimwe muretse mureka tumene umuziki nyamara mu minsi iri imbere buriya igihe muzaba mufite urubyaro nta mwanya wabyo muzajya mubona yewe byari kuba bishimishije ariko Tedi arwaye umutwe reka tumureke ajye kuruhuka urabizi ko turi no mu myiteguro y'ubukwe ikindi kandi ubivuze ukuri Kibere cyane namara kuba umugabo ufite urugo wita ku mugore we no ku muryango ntazongera kubona igihe cyo guta nk'iki ubu mu by'ukuri arimo kubisezeraho uramuke Kibere Kibere uramuke wakoze kandi ubwo turagutegereje mu bukwe bose ni karibu bicanga bayi kigawe ibi byose nibyo bituma mbona ko ntibeshye wese ndagukandagiye babarira shani izere ko utababaye ariko se kugenda utareba urazira iki ko ntigeze nkubona unama ubwo se sha ahubwo se nibyo gororiyo menya ko Kibere inka yararimo agenda yivugisha gashaho nibyo mba mbona bituma rwose ndushaho kumva ntashaka no kurongorwa na gato uzi ukuntu utega cyuyeru cyane nabi mbere yo kumubwirira mu maso ye ngo iminsi mikuru nk'iyi ngiyi ngo ntazayigarukamo atangiye kumutegeka da uretse ko iyo Tedi akubona atamererwa neza azi ko Rucyahana yagukundaga kandi akigukunda uretse ko natwe tugiye gutaha Kibere jurishe ngiye kureba umugabo tugende twasisa abana we none ibintu mutangiye kunkorera ni ibiki abantu bose batangiye kugenda gusa rwose murabona ko ku munsi mukuru atari bwari ugiye gutangira ahubwo harimo n'abo nagiye mbona bigendera batanasezeye maze bakanyoherereza SMS rega shenge Kibere inka twe dufite izindi nshingano ntabwo turi nkawe wigenga dufite abo tutagomba kubangamira nk'ubu ndatwite ngomba kujya kuruhuka sinshaka ko hejuru y'uburangare bwanjye narwara cyangwa nkabura uruhinja rwanjye ikindi kandi umugabo wanjye afite urugendo mu gitondo agomba kuruhuka ibyo nanone rero rwose murimo muvuga nibyo byatumye murwa kurongorwa
herwa niziritse ku bandi no kuri gahunda z'abandi. ariko ntukavuge utyo Kibere. Uzi ko uzagera ukibeshya ko wahisemo neza. Nze naribeshye. Buri gihe uba ushaka impamvu zo kwisobanura aho zitari. Ikindi iyo ukunda ugomba kuberaho n'abandi, nabo ukunda ukabitangira ukabavunikira ukabarwaza ukagira abo ugirira akamaro. Uzi ko ushobora kuba wikunda Kibere maze kubibona urikunda pe. Tureke shawe muri inshuti zanjye ibyo ntibizadutandukanya rwose. Nta nubwo nikunda kandi ndabakunda pe. Nkunda n'abandi. Ngiye rero muzankenerera rwose ndaharisha. Mwumvise Gororiyo? Mwumvise nawe si? Twumvise gusa ndumva ngufitiye agahinda n'impuhwe ko ugiye gusigara wenyine muri uru ruzu Kibere. Ibyo nyine birababaje. Mumara kugenda rwose irungurira nica. Uzi ko ndimo kubona abashyitsi bose barimo bigendera rwose nkumva hari igipande cy'ubuzima bwanjye barimo gutwara. Nasabye na mama wanjye ko yaza tukabana ahangaha nsembera pepe. Kandi rwose naguze iyi nzu umutekereza. Aha ntiyari kugukundira kuko yari kumva ko agushyigikira mu cyemezo wafashe. Gusa nuko washakaga kumwitaho kuko ararwaragurika none yarabyanze nyine. Erega yabagushyigikiye. Sha ubu nturumva ukuntu kuba wenyine biremeye. Nta gihe kirashira. Uracyari mu miteto. Ariko rero bizashira sha Kibere. Ntunkire kuba cy'abasore bose nabonye bakwitagaho. Benda kukurwanira ntawe n'umwe uzahitamo. Kuko ubwo busiribateri bwawe simbwemera. Kandi ntuzamara igihe kirekire. Bariya buri wese azi ko nta gahunda njye mpanga nawe. Narabibamenyesheje mitanana bakatira rwose ku mugaragaro. Ayo mwana wanjye we. Yewe cyangwa ndarota. Ko ntamutumiye se mwuka byaramwe. Ashye yewe dore kane daje dusanga. Mwana yanjye. Kennedy. Ntabwo wari wamubonye se? Ashwe. Nari namubwiye ko nzaza mu munsi mukuru kandi ko aribwo tuzahahurira. Reka nanjye narinzi rwose ko bamutumiye. Naho burya reka twigendere si. Uramuke Kibere. Nuko reka kandi dusezera. Kibere. Inshuti zawe zimbona zigahunga no kubera iki? Damu musanze bari batashye. Se wiriwe. Nishimiye rwose kuje ahangaha Kennedy. Nubwo bwose wari wanze kuntumira njye nitumiye. Cyakora sinaheze ko mu bantu bose umfata nk'umwanzi wawe. Rwose uzi ko ntagufata nk'umwanzi wanjye Kennedy. Kandi ko nagukundaga rwose. Ahubwo ni wowe wahisemo guhagarika ubucuti bwacu rwose ntuzandenganye. Umunsi mukuru wari ukomedi amenyemo kashi zihagije. Birumvikana nyine wese ko bizara umwana ndiza Kennedy. N'iby'ifaranga urarifite. Kandi nizere ko rizaguha umunezero wifuza wose. Kibere nka rero warumumyeho umushumba ngo uranshaka. Onke nibyo nagushakaga ndashaka ko tuvugana mbere yuko ngenda. Ugiye kwigendera rero. None se nabasigara muri ritongo rya mama Mariki. Yewe ibyo mwana wawe. Gusubira iwanjye no ku kazi kanjye kuko n'imisi yakonje bari bampaye urupfu rwa mama irarangiye. Nigendere Pifaniya rwose. Pifaniya. Naruhukire mu mahoro. Imana imuheruko ridashira. Ariko onke kuko siniyumvisha uko n'uburyo mama yayigendeye rwose nazongera kumubona. Nsigaye njyenyine. Kumana uko nsigaye ndi nyakamwe mwana we. Ko bimeze Kibere nka mwana wanjye. Nanjye kandi nyukurumiye. Urabona ko nshaje. Ngira ngo uzamurana. Ndagenda saza mu ndubira ubundi abyina mbona. Ifungo ryarajyaho ngaho kuko ibyamama sindabasha kubyakira. Mama aramukunda. Yari umubyeyi umuri hafi. Akumva ndi njyenyine nkanyaruka ariko mbana. Uko nyine. None duraragiye. Hana kuza ukura umusigiye. Uwo ni wowe usigaye mu muryango umwanya wanjye. Umuryango wanyu ni wowe usigaye. Naho ubundi
ndabona amaherezo umuryango wanyu uzagira ukazima pepe. ubwo si ubwo ngubwo ibyo bizanye ute none se nkubeshye tega amatwi ahubwo nkubwire icyo nagushakiraga kuko nshaka kurara ngiye nkambwira mwana wanjye ariko mbabarira sinashaka kukubabaza Kibere nta mpamvu rwose yo kukubabaza abantu mu cyaro bapfa gukanura ibigambo aho ngaho batabanje no kureba n'uwo babibwira ugasanga biranamukomerekeje mwana wanjye mbabarira ariko mba nibwira ko wenda wumviramo ukambwira ngo uteze amatwi Okay. Ko nazaza kuba ngaha muri iki cyaro kandi ko nabona n'umwanya wo gukurikirana ibyaha muri uru rugo amatungo ya mama ndetse n'amasambu ye yewe ibyo byo mwana wanjye Kibere nka ndakumva ariko rero ibi byose ni ibyawe wabizunguye ibi ni ibyawe rwose none se nkumarira iki mwana wanjye ubwo nyine uzakora ibyo ushoboye ukenera abakozi bagufasha maze uzambwire uzahingisha amasambu umenye amatungo umenye n'inzu ya mama nyine uzashaka n'umuntu wo kuyibamo hatazaba itongo ugasanga nayo iraguye nongera ikibazo kandi ndahari humura rwose mwana wanjye nzabikora nzakora nk'uwikorera ugenda utuje rwose maze utuze utuze rwose ariko utekereze no ku buzima bwawe bw'ejo hazaza ureke kugumya kwigungana ubupfuye mwana wanjye urumva nuko ushaka kuguhoza urakoze wonke igihe cyose ngufite numva ntaziheba oya ntukihebe rwose mwana wanjye ngaho ugenda amahoro mwana wa kandi rero Kibere nka nubwo mbikubwira bikakubabaza untege amatwi niba hari igishoboka ugikore ariko wirinde guca umuryango kumana njye ariko si ubwo uragira ngo nzakora iki wowe ntuca umuryango rwose ubu ko kurabona imyaka mfite ndogikeneye cyangwa ukizeye umugabo imyaka 40 yose cyane rwose Kibere ntirarenga uracyari umukobwa mwiza ufite ifaranga burya wanyumva iyo ufite ifaranga usaza urumva urupfu rwa mama rwonyine ruzansajisha wowe ntabwo urupfu rwa nyoko ntuzagushajisha ahubwo uzashajishwa hari no kuba uri wenyine utagira abana bo kuguhoza bakuba iruhande rwose maze bakagukinira ukishima aha nawe wivugira umva Kibere nka mwana wanjye bifaniye rwose nyoko uyu muvandimwe wanjye nagiraga imbere n'inyuma urabizi mwana wanjye none aragiye ariko sinzigaye njyenyine kuko gifite umugore n'abana Imana yanjye yampaye Imana yanyubakiye umuryango yegura ngo tuzajya tugenda tuvamo rusorongo ariko abandi baravuka ariko rero wowe nta umuryango w'umuntu umwe ntubaho umwana we turusigaye wenyine nta n'uwo ufite wo kuguhoza mu rupfu rw'umubyeyi wawe none se turabangaba rwose mwana wanjye uragira ngo nkugire nteko ibyo bwawe birahagije icyo kikiri mwana wanjye icyo ko ubuzima bugomba gukomeza mwari mumpamagaye Kennedy Charles hari icyo nshaka kukubwira mbatiza amatwi harya si ubu maze imyaka ingahe sekreteri wanjye muri societe yego komana nayibara se ko naje nkiri muto none nkaba maze gusaza wa akareka sigaho simfata abakozi banjye nabi ku buryo basaza imburagihe uracyari inkumi ahubwo bagukwa da akazi kararengana da gusa nuko mpamaze imyaka nk'iy'ikiyoni ubu ndakeka ibaye nka 15 rwose nibyo kandi muri iyo myaka yose waranzwe n'ubwitonzi gukora neza no gukunda akazi kamubwire rwose ko ntashidikanya ko kuba societe yarateye imbere bifite murare rukomeye Kennedy nkora nk'uwikorera kuko niba mubyibuka naje hari Kibere nkubasabye ngo mumpa akazi mungirira neza muranyakira muramva ko rero ntari kubatenguha cyangwa ngo nkoze isoni Kibere nibyo ndagushimira ko nubwo Kibere nka tutabanye ukomeje kumbera umukozi mwiza ndetse n'inshuti mwibisubiramo kuko nubira cyambabaza iyo mbona imyaka yose ishize umuryango wanjye waguka abana banjye bakura
ariko we Kennedy ukiri wenyine kubera kibera inka nawe kandi ari wenyine atanagifite mama we. Nibyo nawe ntiyareba si yarampemukiye ariko n'amatisize asigaye ari nyakamwe ntagira umumaribungu. yarizize ariko wahura n'iki ko n'abandi bose bajyaga bahora bamushagaye nta bakimukeneye. birumvikana erega kuko kibera inka si umukobwa si n'umugore nkeka ko nawe atazi aho yakishyira. naho njye namenyereye kwitwa Célibataire Ndiritse. nubwo useka nyamara birababaje Kennedy. kuki kuko niba utarashyigikiye icyemezo cya kibera inka wahisemo kuba nkawe? uzi neza ko nari narakomeretse kuko undi byarangoye. yego birumvikana ariko rwose ukwiye kwisubiraho Kennedy. mubona icyemezo cya kibera inka kizima ku buryo mwakora nkawe? yavuze nibyo nanjye kandi nabitekerejeho numva ko ngomba gukira iki gikomere natewe n'urya mukobwa. oya nibyo singumye kuvunika nagira umvunikira nzasaze ntagira n'umpereza akabando byo narabyanze rwose uzi ko kibera inka ari wenyine nta nshuti igaragara yindi yigeze agira. rajara gusa. uzi ko kandi ari umukobwa witwaye neza. Kennedy niba ukimukunda urumva wazajya ukamusaba kubana nawe ubu noneho hageze ubanza atakwa. kumbana nande si na kibera inka. na kibera inka nyine uriya mukobwa namwanaguye mu mutima wanjye kera. ubu icyo akoze icyo mufitiye ni impuhwe gusa. ibyo mbwira niba icyo ubu rero umurongore kuko yabuze ukagira azaza asanga nk'ubuhungiro atari urukundo rumuzanye. ariko rero Kennedy njyewe icyo nkubwira ni iki niba atari kibera inka ngaho noneho nabundi ibyo byo wabimenya. reka n'ubu nari naguhamagaye nkubwire ko mufite fiance ashaka kurongora. ntiwumva se? niba kandi uzi kwitegereza niba wa mwana ukunda kuza kundeba witwa Alice. yo Alice disi ni fiance wanyu rero Kennedy? cyane nafashe icyemezo. ariko nari natangiye kwishyiramo ko mutazageraho ngo mushake. kubera se nyine nabonaga mwebwe ntabwo mwe nari nkibatindaho. karayo niko karabyo kanjye si niko kasangiza igikomere natewe na kibera inka. ahubwo witegure ubu ugiye kugira akazi kenshi kuko ngiye gutangira imyiteguro y'ubukwe. Kennedy cyo nta kibazo kirimo icyo muzankira naho kumbafasha cyose nzakibafasha. wumva se bishoboka bite se ko roho usigaye uza kubasinyishiriza Glory? aha kibera uzi ko nta maso ugira bariya abakozi bose bashya baragutinya ko ntuseka ubundi ukavuga nabi. reka uzababwire ko ntaryana ubutaha ubwo nibatabyizanira ntabyo nzasinya. nutabisinya akazi kazapfa abakiriya bazave muri banki yacu bigendere. urumva amakosa atazaba ari ayawe nka Gerante utera abakozi uyobora ubwoba. Glory nanjye ntabwo ari ngereka maze iminsi nameze neza nkeka ko ndwaye nubwo ntivuje. urwaye iki se kibere? ndasigaye handya cyane kandi hantunguye nkababara mwana we ubundi bikoroha ubundi bikagaruka bikangota nkagenda nunamye. koko sigaye ngira ububabare rwose budasanzwe. koko kibere ni ukwivuza. ugomba kujya umenya kwiyitaho no kwimenya dore nta wundi ufite wo kukurwaza. hato rwose utazavaho uremba ugahera mu nzu wenyine. ibyo uvuga nibyo nawe bajya guza kunsura none umaze imyaka igera kuri 2 yose utakigera iwanjye. ariko urabizi kuri inshuti yanjye kibere nubwo ntagusura ariko ndagukunda. wenda nuko tuba twiriranywe mu kazi nyuma nyine nkava ahangaha ibyo mu rugo nabyo binkeneye umugabo abana nawe urabyumva nyine. aho nubwo tuba twiriranywe ahangaha ujye ugerageza rwose unyuze mu nsure ngo buriya niyo wazana n'abana bagakinira muri iriya jaride nabyo byanshimisha. uruzi rungura ibiwanjye uba wumva humvikana nyine utunyoni turirimba mu biti gusa. ndabyiyumvisha gusa nirinda kubitekerezaho kuko numva nubwo ari byo wahisemo ariko bigoye kibere. irungu koko unganirije nka mucuti wawe ntabwo uri kwica. kera niryanyicaga nuko nabaga mfite mama wanjye nakumva ndi njyenyine nkakubita imodoka ikiboko nkajya kumureba none badahari ndirya nkimara pe
weekend isigaye irangira ntasohotse na gato, karangira ahubwo nanayirambiwe. Ahubwo njyewe rwose nsigaye numva nikundira akazi. niyo nanjye ntasohoka, ariko mba ndimo gusakuza byibura n'abana, ubundi nkaba ngomba kwita no ku mugabo wanjye. Karori, ko najyaga nibwira kera nkiri mu myaka 30, 32, 34, kuko buriya nari nzi ko ibintu ari uko bizahora. Mfite bagenzi banjye twirirwana, dusohokana, tukaririmba, byanarimba tukabyina. None abo bagenzi bawe ubu bafite ingo zabo, barubatse, ntibakiboneka nyine. Babimenye. Mu by'ukuri nasigaye njyenyine. Sigaye numva nkumbuye abo twasangiraga, abo twasakuzanyaga. Nkumbuye kuba nakanguka nkumva iruhande rwanjye haryamye umuntu uhumeka agona. Kiberi. Ngagona. Ibyo wangaga se nibyo usigaye kumbura. Wajya kuvuga ko utakwihanganira umugabo wo kukubyiga no kukugona iruhande. Waje yasinze se agaceza akagira ati none nibyo usigaye kumbura. Niko najyaga mvuga sha rwose, ariko buriya ubu nkeneye abantu. Kugana kuri njye ubu ngubu ni ikimenyetso cyerekana ko ntari njyenyine, ari umuntu iruhande rwanjye. Byerekana ko hari n'ubuzima. Ubu noneho wumva wabana n'umugabo ukamwihanganira, ukihanganira ko gutegeka koko. Yego Rori, wanjye haba hari isuku iteye ubwoba. Aho nshyize ikintu n'ikinyeganyega, avoka zareze, imyembe, amacunga, byabuze ababirya n'ukuri. Simvuze imboga zo rero. Uwaguha abana wanjye n'umugabo wanjye byibura iminsi 2 bakabikurira, ngo ahasigaye ureba akajagari kabo wata umutwe. Yaba bo yaba na se, nta n'umusubiza ibintu mu mwanya wabyo. Naravuze narasaraye. Ibyo nibyo nkeneye kuko byerekana ko hari ubuzima sha. Kiberi, ko numva rwose wahinduye imyumvire, ko kandi nkeka ko Kennedy atigeze ashaka kuko yagukundaga. Wazamwegere rwose ukamubwira ko kimukunda, ukamusaba mukisungana, ukamubwira ko wemeye noneho ko mubana. Kennedy, nanjye we Kennedy niwe muhungu nakunze, nta n'undi nigeze nkunda mu buzima bwanjye. Yagize neza rwose ntiyashaka, kuko umenya nari gusara iyo mbona ko hari undi mugore watwaye umwanya wanjye. Ariko waramuhemukiye, waramubabaje, none dore nawe uko ashaje yananiwe gukunda undi. Ariko Kiberi, wazagerageje ko ashobora kuba kigukunda ukamusaba imbabazi sha. Nzi ko Kennedy atabasha kugira undi akunda nk'uko yankundaga. Ewe Glory, ewe Kiberi, ubaye kumwe ko mukabirisha, ubaye iki? Glory yawe, Imana we, munda aranyishe we, ndumva ndimo kubabara cyane. Ayiwe, ewe, reka nawe tujyana kwa muganga sha, ndamuturembanye rwose. Glory yawe, reka nshaka kumfasha. Mana we, Mana y'u Rwanda. Iwe ndapfuye we. Murakoze kuba muhise muza mukaba muri kumwe nanjye. Nahangayitse ko babwanyishe, nabuze aho nkwirwa n'ukuri. Roriyo, mpise nakagahushya Kennedy, mubwiye ko nje kureba Kiberi nk'abagiye kumubaga. Rwose ntabwo ajijinganyije, ahise ambwira ngo ninze. Ahubwo se kuki ataguherekeje si? Kennedy ntabwo agikunda Kiberi nka? Ariko nawe Rucyana ntukajye ukabye. Ngaho re. Ntimukajye mugondoza abantu Rucyaha. Imyaka igera kuri 12, Kiberi nka yanze Kennedy kuko ubwo murumva yaba kimukomeyeho. Rucyaha, urakoze shaka kubuhisuza wowe. Ako surumva nabura kuza ko. Kuri mwembi murakoze pe. Ngibura muri ibi bihe bikomeye Kiberi nka ntiyumve ko ari wenyine. Oya ariko nibyo, ntabwo twabura gutabara. Ariko uribaza ko umuntu nkanjye wari warazimiye nongeye kwibuka ko habaho bakaba barimo no kumubaga koko. Ibyo byose si ikibazo. Nzi ko yishima kandi yumva ahumurijwe natubona inshuti ze zakira. Ahubwo Teddy namenya ko waje kureba Kiberi. Aragukuramo iyo kose. Ibyo byurabizi ni wowe umpamagaye. Ibindi uzatanga ibisobanuro. Ese namukira. Umva mbabwiye, nyuma yo muretse ibyo, ahubwo ni mureke dusenge sha operasiyo igende neza. Bamugane.
ariko ntimwambwiye Glorio Kibera inka niki cyamufashe ku buryo yihutiye kumujyana ku iseta nyine Kibera inka yazize nyine kutivuza amaze igihe arwaye akabyihererana none nyine ngo basanze afite ikibyimba mu nda cyamurenze bavuga ko ari uguhita nyine bamubaga badatindiganyije ayiwe data ese nuko bimeze buriya disi yaburaga umutera akanyabugabo cyangwa ngo amucyashye si nk'ibyo byose se kuba wenyine ubwira ko ari ikintu cyoroshye kuri we akazi niko ashyira imbere akazi niko ashyira imbere n'ubu yarembeye mu biro rwose yaraje gukora rega turanamurenganya buriya se ko akazi ariko muryango afite buriya akamumara irungu ariko rero twizere ko Imana ikora ibikomeye rwose irabikora reka dutegereze turebe gusa twizere ko nta ngaruka bizamugiraho hari aho bajya babaga bakababwira ko sha batazabyara icyangombwa nuko Kibera inka ava ku iseta amahoro agakira naho ibyo kubyara byo nta buriya arabikeneye uko ureba ariko ukabaje ukavuga gutyo koko rucyaha none se mvuge gutyo rwose wasanga wenda Kibera inka yatangiye kwicuza kuba ari wenyine atangiye kumva ko akeneye umuntu mu buzima bwe n'ubarwaye rwose akeneye umwana wo kumurwaza rwose ibyo rata nibyo Glorio erega ashura no kuzageraho akarongorwa da ntawamenye yewe ariko mwibikerenza mayewe none se Kennedy we sinajyaga nibwira ko ibyo byarangiye ubu se ntagiye kurongora ngo Kennedy ngo agiye kurongora utangaye iyo nkuru ntari muzi se reka da ubwa mbere nyumva rwose ubukwe buratashye da ubukwe buratashye rwose arashyize ararongoye ubu afite fiance kandi aranezerewe pe nkayisine koko yowe shange wibwiraga ko agikunda Kibera inka hari nawe yategereje weruka inzira mu kirere murabizi ibyo bintu twirinde kubibwira Kibera inka kirwaye adasubizwayo rwose si inkuru yamushimisha kuko ntiyigeze ahwema gukunda Kennedy uko bizamenyekana moya mu mbabare ntimubivuge okay ntabwo turi bimubwire ariko njye nta n'urukundo mbona ahubwo se bavandimwe njye nimara gusuhuza Kibera inka sintinda ngomba gusubira ku kazi n'ubundi mvuye mu biro niruka ni ukuri pe usibye na Teddy mba ndeba acungira bugufi ndasubira ku kazi none se rucyaha ko nanjye ari ukuze ubu mvuye ku kazi Kennedy ambwiye ko ntatinda nawe hari byinshi arimo kwirukamo nyine ibyo nababwiraga by'ubukwe kandi ntakunda ko ku kazi hasigara hafunze ntaho kwakira abakiriya ariko ninabyereka none se biragenda bite basha Kibera inka arwazwa nande Glorio urahasiga nanjye ngomba gusubira ku kazi ibyo muri banyisa nimubizi abanyagasani we ariko birumvikana nubwo ari ikibazo gikomeye ubu se ninde urwaza Kibera inka koko nanjye binyobeye ni ikibazo nahuye n'urukundo ruranganirira rubaye cyane rumbwira ruti mwebwe abantu ndabona ari Glorio hagiye kumbwira ko abanya message yanjye sara alo Glorio alo oui Kibera ikomera cyane bitese ni byiza message yawe ndayibonye nyine bika telefone umugabo ngaho se shambwira uzaza se nizere ko wamubwiye ko n'abana bose mbashaka kandi wamubwiye ko natumiye n'izindi nshuti se mukaza rwose tugasangira ibyishimo by'umunezero w'umunsi mukuru abana navuye kubagurira udukinisho mbese uyu munsi rwose sinigeze nduhuka niriwe mpaha nabaguriye za biswi za shokora na za ji n'utundi tuntu twose dushimisha abana yewe ni byiza rwose Kibera muzagira ibirori byiza ariko rwose twebwe ntabwo tuzaboneka yewe sha Glorio ni ukuri ntituzaboneka pe ngo se koko
ugiye kumbwira ko utazaza ukuri biraturumbuye ngo se koko wowe utaje ngo uzane n'abana urumva ari nde waza kwihangana nyine nta kundi uzi rwose ukuntu uyu munsi mukuru ukomeye shana ukuri nashakaga kubana n'inshuti zanjye no gushimira Imana ukuntu yandokoye gusa koko ibibazo nanyuzemo mu bitaro urabyibagiwe Gororiyo ubwo koko wibagiwe n'ukuntu ntagiraga n'umuntu ndwaza yewe Kibere byose ndabizi pe ariko umugabo amaze kumbwira ko tutazaba duhari yamaze guteganya ko tuzajya ku ivuko kumvira y'umunsi mukuru nuko mwana we shanda babaye ntacyo narenzaho nyine ubwo nta kundi ihangane nyine nta kundi si ibyo gusa Kibere n'abakozi nagerageje kubwira ni ukuri urabona ni abageni bagiye bipangira za gahunda zabo shawe Gororiyo nyine ubwo nta kundi rekera aho ngaho nabyumvise ukuntu nari nabiteguye reka basimamagare n'abandi numve uko bimeze hagati aho tuzasubira nzagutelefona sawa bayi sawa nawe bayi kandi ugerageze kuruhuka dore rwose nturakira neza sawa ndagerageza yega mwana we gusa ko ku munsi mukuru utarimo Gororiyoza aba we ariko sinamurenganya abafite izindi nshingano none se ko atirebaho wenyine agendera kuri gahunda z'urugo rwe muri rusange ukuntu nari nizeye ko abana be bazaza bakahahurira n'abasimbi n'ababaturanyi maze aha rwose hagashyuha nkabafotora ngaha abana umunsi mukuru reka mpamagare na Simbi numva uko bimeze alo ndakumva Kibere ndakumva rega ntabwo nkumva neza ndumva uri mu rusaku pe ubu ndi mu mujyi nyine nagiye kugurira Divine imyenda y'umunsi mukuru ngo mu mujyi ndi mu mujyi ndi kukubwira ko nagiye kugurira Divine imyenda y'umunsi mukuru ariko rero Kibere mesaje yawe nari nayibonye pe gusa unyihanganire ntabwo bishoboka urumva nyine iminsi mikuru yahuriranye mwana we bose nanjye numvise mbabaye pe ko utazashobora kuza mu munsi mukuru wa Divine alo ndabona ndi mu rusaku reka nkureke turaza kuvugana ningera mu rugo ndi mu rusaku rwinshi rwose sawa bayi mama we ko na Simba afite umunsi mukuru gusa kuko nkora ikimwuka byaramo ko nari namaze no kuzuza ibintu muri firigo koko nahashye niteguye mana we natumiye abantu lala mana we koko na Simbi nazaza alo Peter cyaha ugiye kumbwira se kuzaza halo ntabwo ari cyane n'igihe Teddy wiriwe Teddy halo wiriwe nari mbonye ari nimero ya Rucyahana nabyumvise ariko urabizi ko hari umugore n'umugabo bafatanya telefone none se ubutumire bwanjye mwabubonye yego twabubonye kandi warakoze rwose kudutumira Kibere gusa urabizi ko natwe dufite umunsi mukuru w'umuryango yewe si umunsi wo gusohoka mu zindi ngo rero yego mana yanjye ntabwo bishoboka ni ukuri ubwo se koko ni ukuvuga ko mutazaza ntabwo tuzaza rwose Kibere utubabarire ayiwe aho ngaho birafite ngo cyana oya si ngombwa Teddy ahubwo urakoze nyine ubwo muzagira iminsi mikuru myiza urakoze Kibere wihangane kandi kuba uri wenyine oya ntabwo ndi njyenyine niba mwebwe ubwo mutazaboneka izindi nshuti zizahaboneka nta kibazo ubwo si izo nshuti zitabonetse uri mu bitaro ngo zikurwaze zizaboneka uwo munsi zize kurya no kunywa gusa uramutse ariko mana we ubu koko rwose
ngiye gukora umunsi mukuru nigunze. Teda bivuze ukuri koko, umunsi mukuru w'umuryango. Ndetse umuryango ngira n'uwuhe ko nahisemo kuba Nyakamwe. Simba ntiyasigaye iwabo wenyine, ariko si ubu ngubu ntafite umugabo n'abana bagiye gusangira umunsi mukuru. Gororiyoza se, Imana niyo mpawe undi muryango, ari wo muryango w'umugabo ubuzima bukaba bwarakomeje, naho ngenda njyenyine. Inshuti zanjye nta kikiduhuje. Igihe kirageze rwose ngo nanjye mpaguruke maranire kubaho, shakisha umuryango. Ndambiwe kubaho njyenyine, ndambiwe kubaho nigunze ndi Nyakamwe. ahubwo si imodoka y'ijanga ni iyande mwuka byaramwe. Ese ni wowe Kennedy? Ni Nyakibere. Ninjira se? Aha, nta kibazo rwose, karibu. Babarira natunguwe ku buryo udashobora kubyumva pe. Warakize neza sawa? Ahubwo ni nayo mpamvu ngo ureba nabaye nk'igiti. Sha yicara. Karibu shashe ni Kennedy, ni wowe? Ni jyewe. Warakize neza se? Narakize rwose kandi warakoze, namenye ko waje kunsura, gusa nuko nari muri koma, ariko rwose ni kuri warakoze. Ibyo ntacyo, ariko nishimiye ko wakize rwose nawe. Sha Kennedy, ntiwabyemera rwose. Ariko uje nari ndimo kugutekereza pe. Ntekereza? Yewe? Wowe pe. Ntekereza yikize? Ngo komana. Gusa urumva narimo ntekereza ko nahemutse, ariko ntahwemye kugukunda, ko nakwiye kuza kukureba rwose nkaguha igisubizo ukirindiriye na n'ubu nka y'imyaka yose. Igisubizo kize? Kennedy, hashize igihe kinini usabye ko nakubera umudamu, kandi sinigeze ngusubiza. Waransubije? Ariko ubu rwose nashakaga kugusubiza. Waribagiwe? Ese nakwibagirwa igisubizo wampaye rya joro, ko ushaka kubaho wenyine, ko nta gahunda ufite yo kubaka urugo. Amagambo ntabwo ariyo yavuye mu kanwa? Yego, ariko kiriya nticyari igisubizo kizima. Warikiniraga? Igisubizo wari ukeneye nyine Kennedy, nzi neza ko utarongoye na n'ubu kubera ukuntu wankundaga. Ntutekereze ko kuba ntararongoye ari uko nyitegereje igisubizo cyawe. Erega warambwiye ndumva, narasobanukiwe, humura. Nabonye ko urukundo tutarugombaga kimwe, nta kindi gisubizo nkeneye. Ubuzima bwanjye bwose naragukunze. Kuri njye urukundo ni ugushyira hamwe abantu bakumva ibintu kimwe, gufashanya no gufatanya urugendo rwo mu buzima. Abantu bakubaka umuryango, bakarera abana imbuto z'urwo rukundo. Mbabarira Kennedy, mbabarira ni ukuri kuko nyuma y'iki gihe cyose uracyandakariye. Wikwibagirwa rwose urukundo wankundaga. Sinzi icyo ushaka kugeraho we. Ndakubarira rwose niba ari imbabazi ukeneye ujyane pe. Ahubwo jye narinje. Yego rata shani wumva. Narimbize rega ko ukinkunda. Noneho rwose witeguye kwakira igisubizo cyanjye. Igisubizo kize? Igisubizo kihe? Rwose sinzi icyo ushaka kuvuga. Ku mana yanjye. Wansubije se? Kennedy, ahubwo rwose uje nanjye nari mfite gahunda yo kuza kukwirebera nyine kugira ngo nkubwire ko noneho nemeye kukubera umugore nk'uko wabyifuzaga, nk'uko wabinsabye rwose. Ubu ni imyaka yose namaze ntarongora ari we nari ntegereje. Nese undi ninde wo kuba wenyine bikurambiye uzaza ukansanga? Ninde wakubeshya utyo? Wowe naringize ngo uje ahangaha kuko ukinkunda kandi rwose ndabizi ko wandindiriye. Ntushaka rwose ubu kubushyira ejo rwose ubu ndi uwawe Kennedy, ndi uwawe ni ukuri. Izo ndirimbo uririmbo wazimbye ryari? Indirimbo?
wanyimye ubuto bwawe none ngo urashaka kumpa ngo ubukecuru ngo buke Kennedy nk'ubuki ubukecuru bwanjye mwana we nicyo ushatse kuvuga Kennedy ukuze se ndakwibutsa kuko nawe wanganaga atari kubungubu ngana ariko ngenda cyagukunda rwose niba narashaje umutima ntiwashaje urukundo rwakomeje gukura kindindagire muragwira babare kuko nge sinyigukunda ngo ntabwo ukinkunda ahubwo ndimo nditegura ubukwe mana nziza inkunda itari nkawe gusa ari se yemeye kumbera umugore yamaze wanyimye oya Kennedy oya wibeshya rwose reka kuza kumbera n'ubundi tuvuge menshi oya uragira ngo wumva kamva nta kindi cyangenzaga akiri nayo nkuzaniye invitation yaba oya Kennedy ntibishoboka we ntabwo bishoboka ntabwo wakora ibyo bintu rwose muri uyu mukino ifaranga si byose mwumvisemo Gloriose mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Kiberenka mwakiniwe na Kayizerwa Marie Chantal, Simbi mwakiniwe na Nyirarukundo Savera, Epifani mwakiniwe na Gasibirege Antoinette, Daudi mwakiniwe na Tuyishime Jean Dodier, Rucyahana mwakiniwe na Rukizangabo Shamaroizi, Teddy mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, naho Kennedy mwakiniwe na Higira Dolphe. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier. Uwafasha amajwi abakinnyi ni Mbarushimana Sereveriye afatanyije na Habukubaho Hyacinthe. Nimugire ijoro ryiza.